ntabwo nifuza ko urugo rwe rwasenyuka kubera njye. ubu niba naramakuru ufite urugendo baza izina rya Yesu nyamara umwana arwaye nakubwiye umugurira imiti ngo rekera sibyo tuza kongera kuryama. Ubaye iki? Ni inkorora yakwishe. urumva warwaye iki sheri? inkorora pole. Ninde wakwanduje inkorora? Ninde? Kubera kuvuga uri akose noneho mukanye isuku ari muri kanya no kwihanagura. aho kwishimira ibyo ngezeho utagiye kurakara. ubu yambaye nabyishimira ntabwo nakora narabikujyanye mabona uburyo mbona wariza agatuza wigize umuntu w'umudanje. ubu nakakuregaho koko. yaze ntacyo imbere cyo baby nkakira gutumira. muri amutera ikibazo Simbizi gutumira n'ayandi mira tukanajunditse. Uri kubona cyo umeze neza? Okay. Ameze neza? umeze neza? Aho tapesi nawe ubundi rero urebe nkunde kurya shikarete sibyo? bibi ni bibi ngaho tuzi kwa nyuma nimba yahagamye imanuke. nabo rero uko neza ari byo mu cyaro usari yituma rero ndabi umuntu yayimira ngamira amazi nta muntu ujondeka. mwongere njyewe simbizi ya mugabo nakubwiye ngo ndi buhangane nawe ndazi nyine kumusobanurira. nta mpamvu yo guhangana n'umugabo waguriya ntabwo ari byiza. nase mubangamiyeho iki tuganiriye gusa nyine ndamwingisha ibyo abagabo urabizi. wewe waza nyine kumuganiriza ko utamweretse ko bimeze nkaho twe tumurusha agaciro mu rugo rwe. ntabwo mukamurusha ariko nanone ikibazo ntabwo nawe n'umuntu ubabaje gutya noneho purisi umwana umuziranenge umushakira ahubwo amaya utewe ushaka kurya ikishero wanjye bishwe akoshwana bishwe bayikuzanire pe sibyo gakera yimuzanire sibyo cyangwa amajya kugura sibyo nta kindi ushaka ikindi mu gicuku cy'ijoro isezerano riravuzwe ariko umutima urahisha ukuri amagambo araryoha ariko inyuma yayo hari igikomere. yaravuze ati nzagumana nawe ariko amaso ye atinya kureba ukuri. yarasezeranye ku rukundo rudashira ariko umutima we wari umaze kugurishwa. inzira zirahurira mu mwijima inzozi zigahinduka igitsu. uwo wizera niwe uguhemukira ukuri kukaguma mu marira. ninde uri kuvuga ukuri? ninde uri kwambara isura itariye? ibibyari isezerano bihinduka umutego w'ubuzima. isezerano rikinyoma risha amarira mu maso y'urukundo. isezerano rikinyoma
ritwika imitima mu mijima w'amabanga. Iyo ukuri kuzashira ahagaragara, hazavuka iki? Ninde uzarokoka? Ninde uzasigara wenyine? Amabanga ariyongera bucece, amarira akagwa ntawe uyabona. Inshuti hinduka umwanzi, urukundo rukabitambara. Ibyo wabonye sibyo biri, ibyo wumvise sibyo byenyine. Hari indi nkuru itavuzwe. Mu gicuku cy'ijoro isezerano riravuzwe, ariko umutima urahisha ukuri. Amagambo araryoha, ariko inyuma yayo hari igikomere. Yaravuze ati nzagumana nawe, ariko amaso ye atinya kureba ukuri. Yarasezeranye ko urukundo rudashira, ariko umutima we wari umaze kugurishwa. Inzira zirahurira mu mwijima, inzozi zigahinduka igitsu. Uwo wizera niwe uguhemukira, ukuri kukaguma mu marira. Ninde uri kuvuga ukuri? Ninde uri kwambara isura itariye? Ibijari isezerano bihinduka umutego w'ubuzima. Isezerano ry'ikinyoma risha amarira mu maso y'urukundo. Isezerano ry'ikinyoma ritwika imitima mu mijima w'amabanga. Iyo ukuri kuzashira ahagaragara, hazavuka iki? Ninde uzarokoka? Ninde uzasigara wenyine? Amabanga ariyongera bucece, amarira akagwa ntawe uyabona. Inshuti hinduka umwanzi, urukundo rukabita
gutambara. Ibyo wabonye sibyo biri, ibyo wumvise sibyo byenyine. Hari indi nkuru itavuzwe. Mu gicuku cy'ijoro isezerano riravuzwe, ariko umutima urahisha ukuri. Amagambo araryoha, ariko inyuma yayo hari igikomere. Yaravuze ati nzagumana nawe, ariko amaso ye atinya kureba ukuri. Yarasezeranye ku rukundo rudashira, ariko umutima we wari umaze kugurishwa. Inzira zirahurira mu mwijima, inzozi zigahinduka igicu. Uwo wizera niwe uguhemukira,
ukuri kukaguma mu marira. Ninde uri kuvuga ukuri? Ninde uri kwambara isura itariye? Ibijari sezerano bihinduka umutego w'ubuzima. Isezerano